Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, njyewe uhagaze hano ndi umwe mu barezi bagiriwe icyizere, aho umwaka ushize w'amashuri nabashije kugirirwa icyizere mba umwarimu w'indashyikirwa ku rwego rw'igihugu mu mashuri yisumbuye ya leta. Ibyo nkaba mbikesha imiyoborere myiza yanyu, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, munyemerere bagezeho ibyishimo twebwe abarezi bo mu karere ka Ruhango dufite ku bwa gahunda nyinshi zitandukanye mwashyiriyeho abarezi, kandi zose zigamije mu kuzamura imibereho myiza ya mwarimu. Aho natanga urugero nka koperative Umwarimu SACCO yashyiriweho abarimu, aho imibereho yabo itari imeze neza, ariko aho je gushyirirwaho koperative Umwarimu SACCO, ni koperative yabashije gukemura ibibazo bitandukanye bya mwarimu, aho iduha inguzanyo mu buryo bworoshye kandi ku nyungu ntoya. Ndi umwe mu bahamya ibyo ngibyo, kuko mu mwaka wa 2019 nabashije kubyaza amahirwe icyo mwadukoreye, naka inguzanyo mbasha kwigurira inzu. Ubu mfite inzu yanjye ntuyemo, natandukanye n'ubukode. Si ibyo gusa, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo natangiraga umwuga w'uburezi nari mfite impamyabumenyi y'amashuri 6 yisumbuye, ariko kubwo gukorana na koperative Umwarimu SACCO ubu ndimo ndasoza icyiciro cya 3 cya kaminuza. Si ibyo gusa, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twebwe urubyiruko rwo mu karere ka Ruhango, nyuma y'uko tugiriwe inama n'ubuyobozi bwacu bw'akarere, twabashije kwibumbira hamwe dushinga koperative tuyiha izina ryitwa Ruhango Young Innovators. Ni koperative ifite icyerekezo cyo gufata igihingwa cy'ibigori kikabasha kucyongerera agaciro, kikibyazamo ifu y'ibigori ndetse n'ibyo kurya by'amatungo. Twegeranyije ubushobozi bukeya twari dufite, ariko dusanga ubwo bushobozi butabasha kubaka uruganda ruciriritse. Twegereye ubuyobozi bwacu bw'akarere butugira inama, twegera ikigo BDF tukigezaho igitekerezo cyacu, ntibatinze kucyakira, baratwakiriye babasha kudutera inkunga. Uyu munsi turimo kubaka uruganda ruciriritse rugeze ku gipimo cya 60% rwubakwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, munyemerere mu izina ry'abarezi b'akarere ka Ruhango bashimire by'umwihariko. Muri iyi minsi iyo uhuye n'umurezi aho muhuriyeho wese usanga afite akanyamuneza ku jisho. Ibyo rero ntabwo ari gusa, kuko hari aho byaturutse. Mu minsi ishize twakiriye inkuru nziza, ni inkuru yazamuye amarangamutima y'abarezi, turishima turanezerwa, aho twabwirwaga yuko umushahara wa mwarimu uzamutse ku kigero gishimishije cyane twebwe tutatekerezaga. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turakibashimiye. Ineza, urukundo mukomeje kutugaragariza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, natwe tuzakomeza kubizirikana. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Njyewe uhagaze aha nitwa Hagenimana Cecile, uvuka mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinihira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndi umwe mu badamu bize imyuga, nkaba ndi umuvuzi w'amatungo ubikora neza kandi akabinoza. By'umwihariko mvura amatungo. Muri ino minsi hari icyorezo cya RVF kimaze iminsi kitwugarije, ndi umwe mu bafatanyabikorwa bakirwanya kandi bakagira inama aborozi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, si ibyo gusa, ntera n'intanga mu matungo. Nagiriwe n'ubuntu mpabwa igihembo ku ntara y'Amajyepfo yuko ndi umwe mu bantu babashije kuzamura ubworozi tubinyujije mu gutera intanga mu matungo. Amata araboneka, abana abana imirire mibi irashira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni byinshi twagezeho, ariko by'umwihariko hari ibyo twifuza kugira ngo tunoze umwuga, by'umwihariko nka ba mutima w'urugo. Kera kubona umuveterineri w'umugore byabaga ari ikibazo, gusa n'ubu turacyari bakeya, ariko nkanjye nk'icyitegererezo cya barumuna banjye, ndifuza ko hari byinshi mwadufasha kugira ngo tubashe kuzamuka. Kimwe muri byo Hari gahunda iri muri MINAGRI bajya bayita mu ndimi z'amahanga embryo transfer. Ni uburyo ki bafata urusoro bagategura itungo ryitegura guhaka, bakariterekamo inka igahaka. Ni uburyo bw'ikoranabuhanga. Nifuza kuba umwe mw'abo batekinisiye nk'uko ntera intanga mu matungo inka n'ingurube, n'icyo kintu nkakinoza nk'umudamu, nkaguma kuzamura barumuna banjye ndetse n'igihugu muri rusange. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikindi nari mfite, meya wa Ruhango, nyakubahwa meya wa Ruhango yakivuze kandi mwadushubije. By'umwihariko ngewe nk'umuturage twishimye ku kijyanye n'umuhanda wa Kirengeri Buhanda Kaduha, Kirengeri Buhanda Karongi. Twajyaga turworwa no kuba twagenda, ariko tugiye kwatsa amamoto yacu tuvure, ubundi muhahirane izamuke. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane. Ikibazo mfite nuko iyo dukoresheje ifumbire mvaruganda yarahenze cyane, bituma umuturage kuyikoresha aba ari ikibazo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo kibazo mwakidufashamo. Ikindi nicyo umuyobozi w'akarere yavuze ku byerekeye igihingwa cy'imyumbati duhinga ku misozi, amapfa izuba ryava imyumbati yacu ikuma, hariya ku mayaga haba izuba ryinshi cyane. Mudufashije Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwadufasha ku byerekeye kuhira igihingwa cyacu cy'imyumbati, bityo ibiciro bizaba bikeya kuko imyumbati izaba myinshi ikera cyane kandi neza. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mbanje gushimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku rukundo akunda u Rwanda n'abarutuye. Rero mfite ikibazo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari mukuru wanjye witwaga Nshimiye Nteziryayo Werarisi, yazizaga isida y'imodoka yitaba Imana. Yari umusirikare yakoraga muri brigade ya 305. Nyuma yaho tuza guha umuntu dosiye kugira ngo akurikirane iyo mpanuka, amafaranga yaragiye Kojari irayamuha, ubu isigaye yitwa Prime Insurance, yamuha mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ariko n'uwo muntu nubwo amafaranga yafashe ntabwo yigeze yatugezaho nk'umuryango. Kuva 1998 yapfa mu kwezi kwa 7, twakomeje kwirukanka kuri iyo dosiye. Imanza turamurega ziza kurangirira mu nkiko hote kuri Nyanza muri 2012, nabwo batudindiza zimara iyo myaka yose aho zirangiriye. Ariko ubwo hagati aho ngaho tukiri mu rukiko i Muhanga, baramufashe bamufunga by'agateganyo. Bamaze kumufunga, umucuruzi witwa Gafaranga Tresforo aramugoboka aramufunguza. Amaze kumufunguza, ariko uwo muntu we ni muntu ki, mupfana iki cyangwa ni mukuru wanjye? Aramufunguza. Amaze kumufunguza yagiye gufata amafaranga, gufasha amafaranga muri Kojeyari uwo twari twatumye ya insurance, ya Prime Insurance. Arayitwarira ntiyageza ku muryango. Ye, murakoze. Ubu ari hehe? Twaramubuze kuko uwo bakimara kumufungura by'agateganyo yishingiwe na Gafaranga, yahise agurisha ibye aragenda, turamubura kugeza igihe imanza zirangiriye. Uwo Gafaranga wari ni umukire wo mu karere ka Muhanga, utuye mu kagari ka Kamugina. Noneho rero ubwo ari hehe? Ubwo ari umukire azayishyura ayo mafaranga. Muzamukurikirane meya, uzakorane n'abubutabera na polisi, niba yarabuze uwamufunguje azabyirengere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo icyo cyuho yarakimuhagurisha imitungo ye, tuza kubura irengero. Ibyo bindi ntabyo nkeneye kumenya, ikibazo twagikemuye. Murakoze cyane. Umuntu bazamukurikirane bamenye irengero rye, hanyuma uwo mwishingizi warahari. Ikirana ubwo Uwo tuzamukurikirana ku bundi buryo. Murakoze cyane kuba munyemereye, nyakubahwa Perezida wa Meya. Repubulika. Meya, uzabikurikirane. Imyaka yose twarirukanse kuva icyo gihe. Ndagira ngo mu ndenganure, nararenganye, ngende imfubyi. Banza uvuge amazina yawe Nitwa Bamire n'aho uturuka. Rwozina. Hanyuma ujye ku kibazo cyawe uko giteye twumve. Nkaba iwacu ari hano Ubunyogombe, umudugudu wa Kigabiro, umurenge wa Ruhango. Data yari afite abagore babiri, umugore mukuru ahabyara abana babiri, n'umugore mutoya ari we mamari atubyara turi abana batatu. Twese turi abana batanu, none twese twabuze iwacu kandi tuhareba. Uturya ni uwita masenge, ava inda imwe na papa ariko bavukana kwa nyina. Papa ni ikinege, ariko muri iyo sambu hakaba hari habayemo imanza ebyiri. Abantu ba justice bari hano. Urubanza rwa Minisita, ikibazo cyawe reka tugikemure neza ku buryo tujyanye muri minisiteri ya justice cyangwa n'umuvunyi, mumuhe umuntu wicarane nawe, mumenye imiterere y'ikibazo, mushake ko mufasha kugikemura. Murakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Janine Umutoni Wase, nturuka mu karere ka Ruhango, umurenge wa Byimana. Uku mundeba ahangaha, ntewe ishema no kubashimira uburyo mutahwemye kuturemamo icyizere ndetse n'ubushobozi nk'urubyiruko, cyane cyane abari n'abategarugori, mudushishikariza yuko tugomba kwikorera tugafatanya n'abandi mu kubaka igihugu cyacu no kwiteza imbere. Ni muri urwo rwego mu 2008 twashinze umuryango witwa Azizi Life, wari ufite intego zo guteza imbere ababoshyi b'agaseke, ari nawo mwihariko w'akarere kacu ka Ruhango. Uwo mwuga rero waduteje imbere, kuko dutangira twatiraga icyumba kimwe kirimo ameza mato amwe bariraho muri salo n'aka etajeri gato twabikagamo ibintu byacu. Ariko ubu, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twiteje imbere kubera agaseke. Twabonye ahantu dukorera dukodesha, aho twishyura 500,000 ku kwezi. Ariko si icyo gusa, kubera umusaruro uturuka mu gaseke turi kwiyubakira inzu izuzura ifite agaciro ka 250,000,000 hano mu karere kacu ka Ruhango. Dufite abakozi 33 bahembwa neza ku gihe kandi bahoraho. Dufite ababoshyi b'abagore 724 biganje hano mu karere kacu ka Ruhango ndetse no mu gihugu muri rusange. Ibyo tukabibona nk'umusanzu ukomeye mu kubaka igihugu cyacu, kuko abo badamu bafasha ingo zabo kwiteza imbere, aho banahanga imirimo iciriritse ku baturanyi babo, ndetse bakaba n'iya mbere mu gutanga mitiweli, kohereza abana ku mashuri no kubahiriza izindi gahunda za leta zigeneye kwiteza imbere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ibyo bintu byose twakoze ntabwo twari kubigeraho tutari mu gihugu kirimo imiyoborere myiza, umutekano urambye, ibikorwa remezo tudasiba kubona byiyongera umunsi ku wundi, ndetse na politike nziza na gahunda nziza za leta zimirije imbere umuturage. Ibyo byose ariko nimwe bikomokaho, tukaba tubibashimira cyane. Mu kuboha agaseke kacu rero ntabwo twibanze mu isoko ryo mu Rwanda gusa, ahubwo twohereza n'ibintu byacu mu mahanga, muri Amerika, muri Canada no mu Burayi. Imbogamizi rero dufite nk'abohereza ibintu hanze ni uko igiciro cyo kohereza ibintu hanze kiracyari hejuru. Ibyo bikatubera imbogamizi ikomeye cyane, kuko hari amasoko tutajya tubasha gukora bitewe n'uko iyo tubahaye igiciro kirimo kuba ibintu bivuye hano mu Rwanda bikabageraho banga kugura kuko bavuga ko bihenze cyane. Gusa ntabwo ducika intege kubera icyizere tubafitiye. Icyo kibazo hari ahandi mwari mwakigeza ngo muri RDB mwari mwagerayo? Hari umuntu wa RDB uri hano? RDB turabashimira cyane kuko baradufasha. Mwagezeyo murakorana nabo? Yego, turakorana. Okay, ubwo tuzagerageza gukomeza kuvugana nabo turebe uko ibintu byakoroha. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Naho ubundi icyo wumva, icyo watekerezaga, washaka kuvuga, icyo umuntu yakora kindi ni Icyo kindi mwadufasha ni ugukomeza ko iriya gahunda nziza ya leta yo gukundisha Abanyarwanda muri rusange ibikorerwa mu Rwanda no kutumenyekanisha hanze, kugira ngo dukomeze tugere ku ntego, kuko imihigo irakomeje. Murakoze, Nyakubahwa Ibyo Perezida wa biroroshye. Repubulika. Ibyo tuzakomeza kubikora, ariko icyo kindi kijyanye na Yes, transport y'ibyo mujyana hanze, icyo ni ikibazo. Hari ababishinzwe bagerageza gukurikirana kumenya uko yakemurwa. Murakoze cyane, Nyakubahwa Mukomeze Perezida wa Repubulika. RDB bivuze ko mukorana. Yego. Mukomeze mukorane nabo, ubwo tuzakomeza dushake uburyo. Murakoze cyane. Tubanje kubashimira kubw'umutekano mwatugejejeho, tukaba turyama Amazina n'aho tugasinzira. uturuka. Nitwa Bizimana Pierre. Amazina yawe, ugere ku kibazo cyawe. Nitwa Bizimana Pierre, mfite ibibazo bibiri. Yego. Icyifuzo cya mbere ni uko mwadufasha hano ubutaha tukazongera kuhabakirira byibuze hari stade. Nibyo, hari ikibazo cya stade twagombaga kubaka. Hari, ngira ngo hari stade twasezeranije, ariko Muhanga na Nyanza. Ruhango ntirimo ubwo. Ubwo nibishoboka kubaka, urumva nyine aho twabisezeranije kera ntibirahajya, ubwo urumva ko aha Ikindi kibazo- Ariko tuzashaka uburyo twagira stade nibura. Dushobora kutagira stade muri buri karere, ariko dushobora kugira stade zifite uko zimeze, uturere twazifatanya ku buryo abegeranye bashobora gukoresha izo stade neza. Ariko ubwo ikibazo cyo ndacyumva, binyibukije gusa icyo kibazo kindi cy'uko hari stade twasezeranije tutubatse ubwo. Ariko na Muhanga turaza na Ruhango turaza kuyongeraho. Bo, ikindi kibazo kimwe mfite ni ikibazo kijyanye n'abamotari muri rusange. Ndi umumotari. Abamotari, sinzi nimba mujya mubibona, twumva twebwe dukora hano mu Ruhango, ariko twumva za Kigali aho ngaho ngo bigaragambya, ariko imyigaragambyo tuzi ko itemewe. Ibyo ari byo byose, nkeka ko bababuze kugira ngo babashe kukibabwira. Icyo kibazo cyatumye abantu bigaragambya naracyumvise. Jyewe ndakivuga nk'by'umwihariko nkanjye uko mbizi nk'umuntu ukora umwuga. Twihutishirize nawe. Dufite ikibazo cya assurance ihenze cyane, ku buryo moto yanjye nyishyurira assurance y'165,000, tukishyura ibintu bitandukanye, autorisation, ipatante, umusoro ku nyungu, tukishyura byinshi ku buryo utabasha kuba wabasha no kugura umwenda cyangwa urihire umwana mu ishuri. Turabasaba kugira ngo ikibazo cyacu kibe icyanyu, mukidukurikiranire. Ndabyumva. Ni icyo ngicyo. Ndabidufasha. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Yes. Minister wa Minister wa Transport arahari, wa infrastructure. Icyo kibazo wakivugaho iki mu magambo make, ariko tugishakire n'umuti nacyo? Murakoze, Excellency. Icyo kibazo avuze koko nicyo, ariko inzego zirimo ziragikurikirana ku buryo twamwizeza ko mu gihe gito cyane, yaba MININFRA, yaba BNR, yaba MINECOFIN, hari za proposal z'amaze Ariko gukora. Kuki izo nzego zitagira aho zihurira ngo zorohereze abantu? Eh? Your Excellency, mu gihe kitarenze amezi 2 kiraba cyakemutse. Icyo kibazo rwose nanjye ndagishyiramo uruhare rwanjye, turaza kugikemura. Yes. Nta mpamvu wese. Egera mikoro. Ikintu cyari gitumye mpagarara hano ni ukubashimira kubera ko mubashije kucyumva. Twararenganye rwose, nyakubahwa, muzakurikirane ko icyo kibazo babashije kugikemura kuko twaragowe. Nitwa Kimana Claudine, mvuka mu karere ka Nyaruguru, ariko mbaye imyaka 12 hano mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo cyanjye kimaze imyaka 3. Mfite umugabo w'umusirikare. Yasezeranye kabiri, nasezeranye nawe 2008 mu karere ka Huye, itariki 11 z'ukwa 12. 2020 ku itariki 2 asezerana n'undi wahoze ari umukozi wacu bita Mukamurenzi Solange, atuye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Nyamata. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkaba nifuza kundenganura nambuwe uburenganzira njye n'abana babiri. Nta handi wari wakigejeje icyo kibazo? Ubuyobozi bwa Auditora, Minadefu, urukiko rw'ibanze rwa gisirikare Nyamirambo n'urukiko rukuru rwa Kanombe ruzi ikibazo, ariko yo najyagayo nakirwaga na bene wabo. Yes, ariko ndifuza ko banza wumve, ariko numva neza. Hari izindi nzego wowe ubwawe wakwiye kuba ugezaho icyo kibazo mbere yo kujya naho ngaho wakirwa na bene wabo bagutera ikibazo. Chadi iki? Mutabazi Richard uyoboye uwo murenge atuyemo, naramusanze ndamubwira nti dore umugabo yarantaye anca inyuma. Naho nashaka guhera rero. Imitungo dore angaha. Banza wumvega Minister wa Social, hariya ni mukwiye kubanza gukemura biriya bibazo mbere yuko bijya muri Minadefu cyangwa mu byo. Urumva twumvikane, ariko na mikoro yawe mikoro ko bayivanyeho barese. Murakoze. Reka nkorohereze ikibazo mbere yuko ujya n'ahandi. Icyo ni ikibazo cy'ubutabera, icyo ni ikibazo cy'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze. Niyo mpamvu nashaka kugira ngo minisita icyo kibazo agikemure. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo ni ikibazo numva, ariko Minadefu yagombaga kumfasha kubona mema na Bishop, ntiyabikoze. Izina ryanjye ryasimbuwe n'uwo mugore mutoya. Ibintu byose nta na kimwe nkibazwa kuko naranapfuye, ngaragara nk'umuntu wapfuye ahantu hose. Ibyo byose nibyo nkubwira ko biturutse hariya bigira uburyo bubikemura neza. Naho uzajya muri Minadefu uhure nabo bajyanye n'uwo. Barandiragiza banzanira bene wabo nibo banyakira. Ndiho ndakubuza kujyayo nkwereka aho wanyura ahandi. Ariko rwose ndifuza ko munyamurira ikibazo nkabona aho kuba, nkabona n'uburenganzira bwanjye. Jya hariya kuri mudamu minisita agufashe. Ibya Minadefu biturekere, reba uwo nguwo hanyuma bizagera muri Minadefu. Ikindi nashaka kuvuga mbere yuko abo wari ugiye guha umwanya ni hari ibibazo byagiye bivugwa kare, hari iby'imihanda, ubuhinzi n'ubworozi, ifumbire n'ibindi byavuzwe n'abantu. Nubwo ncecetse ariko nzi ko hari ababishinzwe hano, ari abajyanye n'ibya bikorwa remezo, ari ubuhinzi n'ubworozi. Ildefonse ari hano, wabyumvise ibijyanye na nagira ngo gusa mbabwire ko mukwiye kuba mwabyumvise, kandi ndashaka ko bikurikiranwa kugira ngo tumenye ko ibibazo byabo byakemuka. Okay. Nicyo nashaka gukora comment ku byabazwe nk'ibibazo. Murakoze, twongere dufatanye dushimire Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku nama n'impanuro atugejejeho. Murakoze.